yagukunda ati nibyo yakora abantu benshi neza abenshi yarabazamuye buriya buriya abantu benshi bari mu showbiz basanzemo yago yarabaza hafi ya bose nyine si bose ariko hafi ya bose yarabazamuye yago sibyo dore nka Sky 2 bande n'abande bose urebye yarabazamuye ba Eva wa John hafi harabo yazamuye sibyo ariko nanone wareba ugasanga ibyo ari kuvuga bigiye kuba byo ni benshi yagiriye biza biriya yabivuze kubera depression bamuteye sibyo weho nk'uko ukunda ukurikiranaga kaba uri umufana wa Big N ukunda wazo uri kubyivugira ni iki cyo kintu cyo yago yavuze ukana ukavuga ngo kino kintu nubwo gikoreshe nangwa nubwo kivuze ntabwo kiye gikwiriye kuvuga mu magambo yakoresheje mwa bino by'umweru bishize bitabaye bibiri nangwa kimwe akimara kugera Uganda ikintu yakoresheje rero nkamona atari ngombwa kuvuga bira byo kuvuga ngo papa yakoreye igihugu ntaho bihuriye no amateka y'ababyeyi bacu ntago ibyo bakoze byiza cyangwa ibibi ntago ari byo byakagombye kudukurikirana buri cyiciro n'icyacyo buri gihe n'icyacyo niba turi yes twongeye tubaha ikaze mwese mukurikirana ino channel mwe mwakoze subscribe kuri channel turabashimiye cyane muraba agaciro cyane nawe turi wakora subscribe turagushishikariza kugira ngo ukore subscribe kugira ngo tujye turashyira ibiganiro byacu ubibone uyu ni AG ko mubizi naje nongeye kugaruka twe tumaze iminsi tudaganira ariko nongeye kugaruka reka nze twongeye twiganire turi kubona imbere za kamera turi kubona umukobwa witonze bundi ko witonze nibi nibisanzwe ni kusanzwe se datari ntago ari nyine umwari agomba kwitonda umwari agomba kwitonda umwari umwari ariko ubundi ni iki ni umukobwa utari washingirwa Ingo kumenya aho washingirwa umutegarugori agomba kwitonda nimba ariko wakoze nimba ariko wavuze kuva kare ntubura ducanga cyane umutegarugori naye nibajije umwari usa nawe yaba baye mwari iki nta yaba kibaye yaba baye mwari iki mwari iki mwari ndumu mama ndumu tegarugori umutegarugori umutegarugori ni umuntu uteze ubugore naho wewe uri umugore ntabwo uri umutegarugori guys abo umuntu aravura oya ndi kuvuga ngo turukoresha ikinyarwanda nubwo ntakizi ariko ubundi ndi kukuburanya mu rurimi rwawe gute ariko nawe uje nawe baze rero umutegarugori ni ukundi baba nteze iki kintu nawe uteze ubugore ubwo bivuze ni umukobwa utari washingirwa uteze kuja mu bugore umutegarugori none weho uruvuga ngo uri umugore wamanje ngo uri umugore ndu umutegarugori waba wabugeramo urabuteze yarabutegerejeabugezemo ndabuha burahari ni ukubaye umutegarugori ute ampaye ndi umumama rate umugore ndi umumama uri umumama yes uratwibwira amazina baranzi amazina uramutse abandi ariko abakuze akuzi hese rata muranzi muraho rata mumeze mute nizere ko ari amahoro aho mwerereye hose abafite ku manywa abari nijoro mwese tabasuhuje nari mbakumbuye harashyize igihe tutaza kuba hasho ariko nyine mugomba kwihanganira ibije nyine mutubabare twabicishije irungu ako nta gitima kibi dufite umutima mwiza rero n'umuntu utameze neza nkunda kubibabwira ajya yihangana asenge asaba imana amahoro yo mu mutima ibindi byose bizagenda neza yago uzi kuramukije abantu wowe wose ukibagirwa ababyeyi babyaye uyu munsi we kandi congratulations ku mama wese witwa ngo yabyaye iminsi icyenda y'ukwa cyenda
2024 kuwa mbere wabyaye kimbese inde oh ndi kuvuga ba mama data nawe yabye niyo mambi akuru mu papa ndiro nje navuza ba mama abantu bose babyaye yee ba ba mama oh munda byaraga tari yashaka nsuhuje madamu hakiza wabyaye nukuri imana yahaba nukuri imana yahabaye ngo mwana yahabaye mu byukuri abafite igikoma muzane madamu hakiza harya hakiza hakiza sereka nkumubaze iyo umugore ari ku gisoja wiyumvute iyo umugore wagiye kubitara ujya umvumeze nanjye bwako kabaza nende nako kakubaza nende nako kubaza kiyo ugize ibise umugabo wawe umubazaga ngo ari kwiyumvute reka mbikubaze kano kanya kuko ni wowe wabyaye urukumva umeze ute ajyaga kubyaranje ibise nabitangiye kare ayunya wowe cyangwa uba ari kwisomera akantu akantu se ubwo mwana kanarabonekaga wapi icya mbere sinize ngo ndasoma ibitabo none nasoma iki kandi ntashoboye no gusoma gusoma inzoga kandi ari ku gisi mu izina rya Yesu inzoga sinazisomera guys rero nawe ndi kubasuhuza abantu bose babyaye abantu bose bameze neza nukuri mukomeze kwishima ni iby'agaciro kuba wungutse umuntu nyine kuba wungutse umuntu uzaguha umwuzukuru n'ubuvivi ewa saliyuti ntabwo umeze nka bino bihwerahwere bijaga kubyara byakwita bikaba swipinga bigakura buryo umuntu urarwana n'umwana amezi icyenda muhaga respect akabyara kane kajya kugise nahandi ugasanga bari gucunga imbwa hano muri Amerika shado ndiho byora akandi ka nakanda umuntu akabyara umwana umwe akarera imbwa we akarera imbwa arona uwe nawe afite akabwabwa ngo kitwa ngo nibari divine bicho akitwa akiza se kari yari afite cyangwa nta kandi muturanye yitwa akiza ko ndi kumva subishije Augustin ko ndi kumva ubishize mu mutima mubi kandi twe je ndi kubyiza ukuri ngegereje umutima usanga gwitwa bwa Mike bwa Mikey bwa divine ugasanga hariho bwitwa bwa Dorcas George na George nisize ndi kubesha bino bintu biri biyo baratwishyurira Medicaid bishuraga yakuvuza na food stamp baratuba of course nice byose byose na si nyungu ni na bwa baby seat nga nyine nga mumbwire inyungu inyungu ri ihe ko hano nta mujura hano sa mujura uzakwinjira mu nzu anti imbwa nayo n'umwana mu mwana mu bandi niko babifata ya warwaye se yakurwaza warwaze yobe ko ari himbwa zifite akamaro ziri no mu security mugavu me ugasanga zinje muri military himbwa z'insirikare zicungiraga igihugu umutekano aha ne bakomeza barera imbwa bareke kubyara tazuzi ninde se ubuziyoboye izo mbwa ziba ziri muri military muri hariya ni muri military izo mbwa ninde ubuziyoboye ziba zarakoze training ninde uba warazikoresheje training ninde uba warazikoresheje iyo training n'uwakoze nawe training ubishinzwe cyazo buri kunyisekereza ariko uzi ko ziriho zirahari ariko ubundi wareka nkubaza zitanagira discipline rekora rekaza nkwibariza rekaza nkwibariza ukuyeho weho umwe wonze ukuyeho umwe wonze kimbwa batazirya kandi zikazi byaraga zibwaguraga ntozi byaraga kutya kubwaguraga cyakibazo zikaba zibwaguraga ibyana byinshi gusumbya nangwa ibwana byinshi gusumbya kandi hene niki ariko ta wasanga ngusange igurupu zimbwa nangwa ifam abayitaga igobe ifam igobe gusange ngo zira hantu ifam gusange ni ifam zimbwa zishagahinga kandi nkabara ziri ariko ngo ugasanga ziragwiriye mu gihugu
kandi baziryaga buri munsi bicaga inkabaga bakabaga imbwa zo zijaga kaheza ziryaraga nka kabiri mu mwaka inka yo kumanza ibyaragarimo buriya rero wabona izibwabo yeho weho wonze kuba taryaga imbwa zijaga rero ntekereza ko wenda zitororoka cyane wasanga zibwagura bya bibwana byabyo bigapfa nase zirororoka wowe ukubizi naje ndi kukubaza uye wowe honze uzirya murazimara mu gihugu umuntu ukakamara naye ntago mbizi ko ntazitunze se sinahanye nazo zaziba z'abazungu ariko ngo ubundi ngo mwe mwatangiye kuzanja amaharango mu Rwanda aho ngo generalize ngo poka satani mu gitega izina rya Yesu ngo mwe mwazitangiye ngo wakabona ukakabwejuza rimwe kakamo karimwe bwa wagashize mu gafuka izina rya Yesu reka ndyumva nyo basanga ujye uzirya guys ntago mbizi by'imbwa oh guys mva n'ukuri nari mbakumbuye pe nankumbuye kwivugira njya kenshi ndakubabwira ngo mumvura stress mikoro yazimye karimo mumvura stress nkabishimira nkumva murakunzwe nkumva nanjye ndakunzwe ngakunda abantu bampamagara bambwira ati mama avi kora mu makuraje kabisa ya baka ukunda gukora nkunda gukora cyane rwose guys hari story ziri kwirirwa zicicikana ariko reka nkubaze wumva gumeze gute mwonko mu mutwe gwawe ubu se ni wowe uri gukoresha ikiganiro nawe urimo gukoresha ikiganiro ntaze ku rugo dea gusa urega mfite inkuru nyinshi ziri gukubiramo byatana biri gutogose umunwa gwo wabuze ibyi imana yakwimye byose igumunwa impumunwa pe nzakoresha pa none ushaka ngo dutsimbure nzavuga ndirimbe mana mana ngamen ya nta muryango utabura ikigo ruzi abanyarwanda nabo twemera mu kuririmba mu mpano yo kuririmba ariko ni ubaye wa mbere gusanga ko burya ko nta muryango buragamo intuza igitotsi ubwo ntabwo nzi kuririmba we nabyihorere sha bireke mureke mvuge naragemerewe mureke cime yawe ntera umwaka reka dukomeze naragemerewe ko nabyemere se urambaza iki nangwa da ndambwira ngo mbaze ibyo ushaka kumbaza ninjye kubaza igihe nshakiye none se kutari kumbaza njyewe bigaragara umuntu wagura kwishyura aho wica urukumva urugusha anyway n'ubundi ni kwa kwatuzanye umunwa reka dutsimbure divine mama kansasi nzi ibiri ku social media nzi gukunda gukurikirana media yego nzi ibiriho urukura bizi cyane cyane twenda kwiganirira kuri social media kuri ku mihanda kumanze ngo yenda nakuvuga biteye icaka social media tuyizi abinshi babyita ngo ni showbiz abazikurikiranaga bari kumwe ntangire mbese ri ariko utagira amarangamutima nangwa ngo ugire umuntu ngo ni umusani wawe nangwa ngo uganire ubangamiye ku muntu tugiye kuvugisha ukuri ukurikiranye n'ibiri kuri nawe uranzi uzi ukuri so turi kubona abantu bahanganye hano mu iyi mihanda b'abanyamakuru
cyane cyane turagamba kuko ibyageze ku social media biba byageze ku karubanda ni public wari wese yabivugaho kuko biba byasohotse siko yego so turi kubona abasore babiri harimo benshi ariko abari kuvugwaho ni babiri ni batatu I mean harimo yago Pondat akabamo Sabi hakongera akabamo Emren sibyo yego abo tubaze nk'abantu b'abanyamakuru mu gihugu cyo muri Rwanda bazwi kandi bakurikiranwaho n'abantu bakurikirwanwa n'abantu benshi cyane bafite aba followers benshi abasubscribe kuri Emren ugasanga abantu baragu baguri hari kinzuki wagamba kuri Pondat nangwa se umwite yago bikaba the same thing Sabi wore kareka noneho n'ibindi bintu so duherutse kubona nangwa ibiri ku muhanda ko yago yahunze igihugu yavuye mu gihugu ce aje kuba ubwo twavuye mu gihugu ca uvuga wabaye impunzi yego bo wahungiye mu kindi wayahunze subwora eh none ari kuvuga ngo yahunze abagizi ba nabi bari kwenda kumugirira nabi bagambiriye ko yabivuze nabi ari ko oya vuze ngo nabamugire nabo imyaka bagambiriye se kumwica eh imyaka ine se bakaba bataramwishe so ngo yarwanaga nibyo mu myaka ine none abanye bimurenze arahunga arahunga ahungira mu gihugu cha Uganda sibyo ariko yagezeyo noneho nawe ashumura umuriro avuga amagambo gakomeye menshi gakomeye gamwe gamwe gagize ibyaha turi hamwe gamwe turi kumwe cyangwa ntituri kumwe turi kumwe mwana abaseri twageze mu byase wabonye nabaye seri ugabona ntangiye kuvuga ndi seri imenya ngo ibintu byabaye iki seri turi hamwe yeah so yakoresheje amagambo agezeyo gamwe bamwe bari kuvuga ngo amajambo akoresheje gamwe garimo amacakubiri garimo ubugizi bwa nabi gamwe gagize ibyaha kandi si muri make yakoresheje amajambo atari meza azana mababyeyi avugamo bakoze genocide avuga mabafite abagore banza abagore bataliraga abana asohora n'ama video gabamwe bambaye ubusa ba nu dabiro bande bose oh usibye nimbyo nimbyo ndaca tone nagu ndaca kubwira ibiri ku muhanda umuntu urikunya umunwa urikunya ariko ikintu nyamukuru njacho numvishije nuko ngo harabo yagiriye neza ngo ngo ntibamugirire neza niyo ngingo sureba yonyine niyo ngingo mba wareba wenyonyine niyo nawe yari kuvuga imbe nawe niyo ngingo yari gushira imbere cyane kuko ari kuvuga ngo tuza ninjye wamuzanye ku mihanda ariko yangiriye gutya tuza namugiriye neza gutya nangiriye gutya urukumva so ari kwerekana cyane cyane ko yagiriye neza abantu ariko bo ntibamugirire neza so ikibazo cyo mfite kugirira umuntu neza ni ngombwa nawe azakugirire neza nangwa umuntu agiriraga neza umuntu kubwo umutima gwe mwiza ni neza yafite aho ngaho rero wowe wabyumvisha uko ushaka kubyumva mwihangare kaduhingira ibintu niba warabibonye nangwa ukurikiranye nkubwiye ukorera umuntu neza kwangu nawe azayiguture nangwa ukorera umuntu kubwo umutima gwawe ni neza yawe yo wifite muri wewe yago Pondati nibyo yakora abantu benshi neza abenshi yarabazamuye buriya buriya abantu benshi bari mu showbiz basanzemo yago yarabaza hafi ya bose nyine si bose ariko hafi ya bose yarabazamuye yago sibyo dore nka Sky 2 bande n'abande bose urebye yarabazamuye ba Eva wa John hafi harabo yazamuye sibyo ariko nanone wareba ugasanga ibyo ari kuvuga bigiye kuba byo ni benshi yagiriye biza biriya yabivuze kubera depression bamuteye sibyo urabona ubundi ishobiz turimo iragoye cyane aho kugira dukora ibintu byiza turi gukora ibintu bibi Imana ni ukubera iki so nukuvuga ngo mu ruhande rwa biragira amagambo yago yavuze urukumva arigo nangwa oya yago ibyo yakoze ntago navuga ko atari byo okay uruhande ni rumwe nibyo ahandi ni hagari byo
hari ibyo yakoze byiza hari n'ibintu yakoze bibi nje ndikora ngo tugaruke kwaga no magambo yakoresheje ibyiza yakoze byo ni byinshi ahubwo turi kwaga magambo nyine ndiko nanye nibyo ni amaze kugera muri Rwanda amaze kuva mu gihugu cyo reka nanye nyine ndikugusobanurira yago yatorotse yagiye gutoroka n'ubundi ribe izi kibazo afite urwego rw'ubuyobozi Ruzi ikibazo afite. Abo ngo yarakurikirwaga ngo yarafite no. Yarakurikirwanaga n'ubundi yarafite ikirego muri Libye. Sibyo? Yarafite ikirego nanga yararezwe yarafite ibyo bamukurikiranagaho. Cyangwa ibyo bintu hari uko yari yarareze. Ariwe ho wareze. Yari yarareze. Eh. Yari yarareze. Niwe wareze. Mhm. Okay. Aragenda. Nibwo yahunze n'ubundi bafite ikirego kiwe. Mhm. Arahunga. Guhunga ngo ibintu amaranye imyaka ine baba baramwishe yabarabo kumwica wenda yahunze amagambo ariko ntago yahunze ubwicanyi bro ntabwo yigeze ahunga ubwicanyi kuko yabarabo ukiragihugu gifite umutekano ukiragihugu ewa nta muntu ujya urenganya undi bashobora kumurenganya mu rwego rw'amagambo wenda ururimi ni inyama yigenga nayo nk'uko ibyo ajya avuga sibyo Jajavuga byose ni umujinya ntago ariko ntago yanga abanyarwanda yago kana kudigihugu cye yago ukuntu njya mubona ni igihugu cyagipfira akunda igihugu cye kuba yarahunze suko cyanze nanuga yanze ahubwo ari kwanga society muza nta magambo ariko se umuntu wa noneho iri no muri showbiz Niba umuntu avuga ku muntu bakarinda ubwo bishyura amafaranga kugira bamucecekeshe agomba kujya kubivugira hanze kuko umurega yuri kunegura umuntu nago mba muri kumwe ugomba kumuhunga ukamunegurira ahandi ukisanzura wamugera imbere ukamusaba imbabazi cyangwa ukagira ute kuba yaragiye ntago njye mbibana mu kibazo Kwera game kindi kiko ntago mbibona kuko ntago avuze ngo ndi impunzi birarange ndagiye. Oya kugenda kuja nta numuntu wemerewe guhunga mu Rwanda kuko nta namba ririyo. Ntago yemerewe guhunga. None se ubwo ko ntariyo narahunze. Hmm? Oya kuva mu gihugu ukaja mu kindi ugiye kubara ama birumvikana. Ariko oya koresheje ijambo rivuga ngo nahunze. Navuye kuko hari bamaze imyaka nahoze ndi ku Rwanda n'ibibazo imyaka irashize. Mhm. So bivuze ko yakoresheje imvugo mbi. Nico tumugaye. Noneho azana ariko ibyo yakoze ntago ari bibi. Anuko yakoresheje imvugo mbi. Kandi nayo mwereka ari stress zatumye abivuga. Kuko yabishize hanze byose. None se reka nkubaze ikibazo. Si yashize abantu bambaye ubusa ibikibiki ibyinshi si babimenya ariko yavuye mu gihugu none se bundi byo biremerewe kwambika umuntu ubusa ukashira ifoto y'umukwambara ubusa kwanje wenyine yashakaga gutanga ibimenyetso kuko yaravugaga bakamubwira umusazi mani yaravugaga bakamubwira umusazi yagombaga gutanga ibimenyetso byibura kimwe cyo kwambara ubusa si niwe bambitse ubusa kuko ibyo video yashyize hanze ni video yo gusebya none se akimara kubishyira hanze nyiri bwite ntabwo yabyemereye kwemera iki icyaha cyo gukora iki kibyashyize hanze none se uri wabibonye nyirabyo arabyemeye aravuga ati njye ni njyewe aho nayo kumanza uri muri babi uriya ni njye byatari hariho ndi big energy byatari dutandukanye bya yago nyine njyewe kuba ndi big energy ndi mu tsinda rya yago Sibyo. Tonjango dukoresha itsinda. Ntabwo ari ngombwa. Tonjango dushaka itsinda ubwo ibintu. Ntabwo dushaka itsinda turi kuvuga ibintu. Tugane ku bintu bidakwiye n'ibikwiye. Nanye nibyo ndi kuvuga. Niyo mpamvu ndi kukubwira. Yakoresheje amagambo mabi. Iyi video yarayo yashize hanze. Tugende buhoro buhoro. Iyi video yarayo yashize hanze y'umuntu wambaye ubusa nangwa afite ibyo ari gukora. No guhunga kwa yago. No kugirirwa nabi kwa yago ko ari kuvuga ngo barenda kumwica ivideo ibyo byo kumwica byo ntukubeshya imyaka ine aba yarapfuye impamvu avuga ngo yari no kwicwa nuko yarabitse amabanga ya bamwe mu bakuriye iriya isimbi kuko yago yaravugaga
uriya ntuza sabe akishyura kugira ngo bagirote barwanye yago kuko yagaragaye yazamutse ariko ibintu byavugaga ngo kurwanya ahubwo mu bigaragara muri show bize dufite amashyari none reka nkubaze buno sibyo ufite company yawe for example ikoraga ibintu runaka n'undi afite company ikoraga ibintu runaka sibyo kugira ngo ubone abakozi nukurazana ibintu bisumbya ya company yo mwegeranye abantu bakumva ko ari ufite ibintu byiza ayo n'amategeko kagorosha ukashiraho amafaranga garenze gandi gwa wundi ari hagi abakozi be sibyo ibyo turabize ni competition muki muri company kone show business ni business sibyo harimo competition ako muri competition hari kuza mutuntu wana uri kutubona uburetse chaka nabari kubyumva nta muntu turenda kwirasira nta muntu tugambire kugira nabi na kuvuga nabi chaka babyu nabo baza commenting njewe kuba mfite company ikoraga ibidoro nangwa amabido nangwa jerekans ko buri muntu abyitaga ntombizi nawe ufite company ikoraga amakosi nangwa the same thing nk'ibyo nkoraga kongera umushahara abakozi banje kugira ngo bishime kugira ngo mbone n'abandi bo kuza kwa aplika mu company yanje gukoramo wewe ukare kumushahara ukagoreka kuri hahandi nabe bari gukora mu company yawe bakaza mu yanje kuri cyanjye n'umushahara ngo baje gukorera ibyo bigize icyaha ariko se none babandi bavuye muri company yanjye ni gute wabakuramo amagambo cyangwa ugakora igikorwa cyatuma abanshira hanze kandi ubizi ko twese turi kugira ute nubwo rega umukene n'umukire hatabaho umukene ntihaba umukire hatabaho n'umukire ntabwo habaho umukene bishatse kuvuga ngo bose barafatikanye ubyango byemewe ariko muri business buri muntu arwanaga na business yo kwanga itera imbere none se reka nkubaze ikibazo buri wese ndabyumva ko arwana na business ye kugira ngo itere imbere ariko basi byibura yirwane ariko mu nzira nziza zitari zo gusenya mugenzi wawe bro none se uzanyicisha kugira ubeho umeze neza ako nibyo nyine turi kugaruka noneho inyacu turi gushaka ibyo gicanye rimeze gute kuko nawe ntabya bisobanuraga neza ijambo akoreshaga ngo bamaze igihe bankora nabi bandwanya iryo rwanya rihagaze gute ni uri umuntu ndi umuntu iryo rwanya ni rwanya uri umuntu usibye ashiragamo ko kuvuga ngo nakoreshaga ntuza ngo ntuza jana muha amafaranga ngo ngamuje kumuha ibiganiro ngate kugarika iwanje icyo cyo nta nawo gikoze icaha kuko buri muntu abagari kurwana wenda kugira ngo ubone abakasitoma ikibi nuko yagenda kuri cyo nakavuga ati yago ehe n'umuntu mubi yangiriye nabi ibyo byo birumva namwe muteye kuzajeho mwabantu umwe sibyo ariko nanone ntabwo byabuza kumubabaza ariko twe tureba ibintu biri kuri kamera twebwe tureba ibintu biri kamera ntabwo tureba ibiri inyuma urakoze ibyo ajya avuga biri inyuma natwe tugomba kubyumva kuko ntabwo tuzi ibihabera tuzi ibibera hehe ibyo duhaye abakunzi bacu nibyo bakira yego sibyo nabo bakabona igisobanuro ibyo bayakoreye iriya byose niwe ubizi niwuzi ibyo nyicarubozo avuga niwuzi byose ariko njyewe mama natabeshya kuko niba ndi hano kuri kamera ni njye njyenyine uhari abo mpanganye nabo ntabwo bahari nabo bari mu byabo nimva hano kuri kamera ndagenda nyirute njye guhura nabo nigihe bankubita inkonje kandi simve amaraso ariko hakabaho rero tukiri sinamvunike sibyo twamaze hari ikiganiro nabonye cy'umuvugizi wa RIB ari kuvuga ko n'ubundi yago guhunga yahunze afite ikesi muri RIB bamukurikirana ntaruba mbe yari afite ikibazo cyo bari gukurikirana kuri yago yari afitemo urubanza muke yari arufite ntaruva ngo ni yago warureze ahubwo yago yari afite amakosa ari gukurikirwa naho turi hamwe we yahunze afite amakosa ngo bakeneye wabwirwe niki niba afite amakosa ni wowe wabivuze umuvugizi wa RIB icyo kiganiro narakirebye so yago yari afite umusango
urukubyumva so bamwe bakibaza yago guhunga yaba ari guhunga ago makosa ariko nazagwa mwago makosa kuko Ufite ubanza ukora ngwara nahunze akabivuga ntabwo yahunze kuko leta y'u Rwanda kayavuze si turi muri America ni wabyimbye turi intera turi gukotinga ibyavuze yavuze ngo nje nahunze igihugu ku bantu bageze bashaka gukorera nabe mu myaka ine yose ishize itambutse ariko amakuru gariwe nuko nyine umuvugizi wa Libo yavuze nubundi yago yagiye ari gukurikirwa naho ibintu runaka bino urugureba afite ibintu byari gukurikirwa naho so bamwe rero bono bakibaza yumuntu yakoze amakosa akaburuko nje yagahunga nangwa yabikora nubundi ahungaga agatangira gusebya igihugu reka nkubwire hanumwe kwacira urubanza nakubwiye ngo ibi turi kuvugira kuri kamera hagize undi muntu za umwanzi wacu yaza tugashwana bikagera kuri abakunzi bacu bakabona icyo turi gupfa bishatse kuvuga iki rero uriya yago abantu ufitanye na mama beef hafi ya bose ntago baza kuri kamera ngo bavuge kandi mu bigaragara ntago umuntu muzima afite imyaka 30 na niba atari dakika arimo arihe arakuze azi kibi n'ikiza ni n'umunyabwenge sibyo kuko ibintu byose abishyiramo ubwenge Niyego nyine turi abantu twese turakosa ntago navuga ni mwere cyangwa iki ariko ni wuze ukuri twimujyajinga ngo turebe igihugu kirimo abantu benshi nkuko isi turimo abantu benshi bafite imyumvire itandukanye hari inyica urubozo ry'ururimi hari inyica urubozo ryo kukwica gutyo gusa nyine akakwica bikarangira hari n'umuntu ukwica gake gake sibyo we rero uko kumwica ntiwubizi wenda ni kumwica ku rurimi hote uyihohoterwa ry'ururimi ariko naho ariko tena nanone ntabwo ibyo ngibyo twabireba wenda ni na prank Plank? Wenda ni prank. Nta muntu n'umwe gusa icyo nzi cyo. Niba ari byo koko. Akaba ari byo. Akaba yarabishyize ahantu hagaragara. Twese abanyarwanda twarabibonye. Usibye n'abanya umuntu wese uvuga ikirimi cyo kinyabwisha abarunda abanyarwanda bose. Abanyamurenge abantu bose bumva ururimi ndi kuvuga. Barabyumvise. Kandi ndakeka nta muntu utazi yago uvuga uru rurimi sibyo rero mwa guys abantu bose turi baba big energy abantu bose bumva nyine ari amatiku ngako nako murakurikirwana kwa abo bantu bita ngo ni ba big energy nabo baraza kubakoramo turi abafana ukafana Arsenal ukaba ufite Bruce Melody ukaba ufana urasemere gufana washaka nayo nanye ndi umufana wayo kuko yago nyine mfana ibikorwa akora byiza ntabwo mfana ibibi urumva ikintu rero gihari uko myanzuye kandi nongera kuba insubirishamo eh uranzuye njye ndanzuye ehe twagiye ikintu cyari cyari abantu mwumva umwanzuro yego twagiye mutegereze niba byaragiye mu buyobozi yaga akaba yarahunze koko namvishe ngo yasabye n'imbabazi ngo yagarutse mu Rwanda yasubiye mu Rwanda yasabye imbabazi ariko nyine ibyo ntabwo yasabye imbabazi wenda ngo hari uwari kuvuga ngo yamugiriye nabi yasabye imbabazi ko yagize ute ko yakoresheje imvugo mbi ari byo nahoze mvuga yakoresheje imvugo mbi nicyo cyatumye aza nyine mu bigaragara yabwiye akora ibintu ahubutse abisabira imbabazi kandi mwabonye ko n'abatangiye kumugirira nabi bagenda bamuvuga ku yandi macano bamuvuga nabi baje bamusaba imbabazi bishatse kuvuga ngo rero niba ukuri kuri hagaragara kuzamenyekana kandi nabizi ni kumenyekana yago ukaba uri mukuru mana sinzi gusa nifuza kuhura nawe kabisa niba uri mukuri So nza umva sinzi
turenda kurangiza nto cyangwa kibe kandi niba atari no mukuri bizamenye naba ari mukuru tuzamenye naba atari mukuri bizamenye wewe nko kuntu ukurikiranaga ka uri umufana wa Big Energy nkundo wazuri kubyivugira niki cyo kintu cyo yago yavuze ukana ukavuga ngo kintu kintu nubwo gikoreshe nangwa nubwo kivuze ntabwo cyo gikwiriye kuvuga mu magambo yakoresheje mwa bino by'umweru bishize bitabaye bibiri nangwa kintu akimara kugera Uganda ikintu yakoresheje rero nkabona atari ngombwa kuvuga birabyo kuvuga ngo papa yakoreye igihugu ntaho bihuriye no amateka y'ababyeyi bacu ntago ibyo bakoze byiza cyangwa ibibi ntago ari byo byakagombye kudukurikirana buri cyiciro n'icyacyo buri gihe n'icyacyo niba turi mu bihe byo kwira reka nyine bibeho niba turi mu bihe by'amanywa reka bibeho sibyo umubyeyi ntago agomba guhanirwa umwana ntago agomba guhanirwa icyacu umubyeyi nibyo urakoze cyane urakoze cyane so ni ihe nama wagira abakoresha social media inama nabagira nange ntitsize turakehugirana amashyari ishyari ni ryo riri gutera ibi byose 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 ishyari kudafatanya reka dufatanye turebe ko twagera ku ntsinzi kera showbiz ya kera uzarebe ntago ari kuvuga ngo yari iri hasi yari iri hejuru ariko iri mukuri ni gute twebwe turi kuzana showbiz mu bintu by'amafuti nk'ibi ngaho gushwana ngo nibyo biri amapranka kubeshyanya ngo nibyo biri buzamure cyane ariko uje ukavuga ibintu bifite ubwenge mwana ntababirebaga ngo n'abantu bishakira ibintu bipfuye nabo nibo babiduteraga reka nonese gushaka ibipfuye mani niyo mpamvu noneho nzashwane nawe kugira ngo badukurikire ntunuzi ngo ni ukubesha nonese ko nzaza ukampa umunyu bo bazawumpa abo dushaka guha ibyishimo birenze ninze nkakubwira ati ngwino umpirayidi ngiye kwa muganga ukanga kuyimpa sinjye kuri appointment bazaza banjyaneyo ntubizi icyo kibazo nzahamagara umuntu erega nubwo tuba dukora aba bakunzi bacu ntabwo tuziranye pe turaziranye kuko tubaha ibyacu ariko bo ntabwo baduha ibyabo sibyo ntabwo baduha twebwe turabaha ariko twebwe ntabwo baduha bishatse kuvuga iki rero guys ntagira umuntu ubibabariramo waba uraye urumva baravuga ngo guys umunyarwanda aca umugani ngo urumva umuturanyi wawe akurutira umuvandimwe uri kure kasubira no twumve umuturanyi wawe akurutira umuvandimwe uri kure abandi bakavuga ngo yago akimara kuvuga kuko ari amagambo yakoresheje narebye iki kiganiro avugamo ngo sabe utari wansaba imbabazi ibintu wankoreye bizagukenya vuga emure utari wansaba imbabazi ibintu wankoreye bizagukenya aho yago ni n'umwana mwiza mana ikiraho tugiye kumva ngo twumve ngo pa sabine ngo yasimbutse urupangu ngamaguru ngo gose ngo gakonya gutyo turaje tubivugeho turaje tubivugeho byaba abantu bakavuga ngo nyamara yago imana sengaga ngo ntayihumbyaga abandi ngo ateraga umwaku abandi ngo yaba yagiye Uganda kuroga kuko niho hari amahembe hari abarozi niyo waturutse buri urabizi ukubushize uzanyira tureba uzanyira ubwo musatsi ni ukuguhine uzaja kumagura amaguru gaje kumuta twose twaba twariye umutwe guys mwaturambiwe anyway reka noneho tuvuge ngo ku ruhande rwawe ibyo uri kuvuga ni ibitekerezo byawe bidakuyeho undi ibyo twaze tugamba hano natwe niko tubyumva n'uwavugize icyo avuga wewe ukaba udafite ukundi ubyumva twese ntari ngombwa ngo tubyumve kimwe ahubwo ibyo wumva ni ibyawe n'ibyo undi yumva ni ibye n'ibyo uvuga ni ibyawe n'ibyo undi avuga ni ibye ukundi twabyawe n'ababyeyi batandukanye tugakurira mu bice bitandukanye tukigira ku mashuri gatandukanye n'uburere tukabona uburere butandukanye
hari ngombwa ngo tuvuge n'ibintu bimeze kimwe tunafite kuvuga ibitandukanye kandi uko byumva atari kubyumva ntabwo bivuze ngo kubita igituza mu muhiro nangwa muziko yego reka tubashimire mwewe mwahoze mu kudukurikirana turagusaba kuri subscribe kugirango tujye turakugezaho ibiri gupfa noneho n'ikindi cyo mutari muzi tugiye kujya turabagezaho amakuru agari gogos gari gupfa mu gace no hirya no hino ibyabaye n'ibitabaye byose tujya turabagezaho nguko nguko imana yaduhaye umunwa nta kundi twabigenza n'abantu gutyo turabakunda bye bye.